ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasco Media TV una mu ngo abanyarwanda je twizwa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi cyane cyane ndabwira abantu batari batunga ikibanza na rimwe mu buzima bwabo nongere mbasubiriremo mwabantu mwe bwa mbere no bwa nyuma ngiye kubereka ibibanza byamake cyane abantu mwese mushaka kugira akantu kakabanza mu buzima bwanyu twagarutse hano yewe mukomere cyane ngira ngo murabona abantu bavuye ku kibuga cy'indege barimo baragenda bansuza gake gake ariko ntibankure muri mudu so twagarutse kugira ngo tubereke ibibanza byamake abitwa Marshall Rio Estate bongeye kutugarurira aha ngandi ndi mu karere ka Nyamata ndero ndi mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyamata uvuye ku karere ni nk'iminota itatu yonyine ugera kuri no site nshyashya ndaje nganire n'abakozi ba Marshall Rio Estate batubwire iby'iyi site Yes guys nkuko nabibabwiye rero twamaze kugera mu site already ndagira ngo noneho nakire umukozi wa Marshall Rio Estate aze atubwire ibyaha hantu turi ariko nongera kubasuriramo banyarwanda banyarwanda kazi mwebwe bantu mushaka gutura mudakodesha ibibanza ngibi Marshall akomera cyane je yumeze neza meze neza eh kabisa abanyarwanda bose aho bari nizere ko iyi deal barimo barayireba hani nyuma yanjye muri background uyu ni umuhanda principal uva ku karere ka Bugesera ugenda ku kibuga cy'indege deja yamazu tureba ni mu mujyi wa Nyamata iyi ni Nyamata y'umujyi kurureya musozi hariya ikibanza ni miliyoni 5 kandi urabona ko hano turi hafite view nziza urareba ni ibintu byiza cyane namabuye abashaka kubaka amabuye ni hafa hangaha no kuvuga ko imodoka y'amabuye hani guri 50,000 tayari inyubako ni nk'imodoka 5 n'igipangu byose biri kumwe ya diru rero ibibanza dufite hano ni bice cyane ko ni ibibanza 35 buri kibanza gifite metero 15 kuri 20 nk'ibisanzwe mezi standard harimo nibigiye byisumbuyeho gatoya igiciro ubundi twagurishaga $2,500 cyangwa miliyoni 2,800 hafi miliyoni 6 ariko mu rwego rw'iminsi mikuru noheri bonane twashyize ku madorari 1,500 cyangwa mu manyarwanda miliyoni 2,250 nibaza ko ashobora kuza n'umuntu akarangura ibibanza byose ko ari 35 kuri icyo giciro ejo bundi akabigurisha miliyoni 6 mu kwezi kwa mbere ariko pana kera cyane ni ukuvuga ngo ibi bibanze mpamvu mwabikatuye ni ukubera noheri na bonane ni ukubera noheri na bonane nkatwe muri Marshall Rio Estate ari nabyo nshima kenshi nge nk'umukozi wa Marshall Rio Estate hari diruma ashobora no kubwira umuntu ngo fatiraho buriya nge shobora nko kubwira umuntu ufite amafaranga uti ngo inofatemo ibibanze 10 hano ubundi mu kwezi kwa mbere mu matariki 10 wagurisha miliyoni 6. Nukuvuga ngo uyazanye mu manyarwanda ni miliyoni 2,500 ngahe? Miliyoni 2,250. Ariko umuntu aramutse yizaniye cash, amafaranga ari liquid. Cash. Ya madorash, icy'umunani. Miliyoni 2,500. Oya, icy'umunani. 2,800 nk'ibisanzwe, 2,800. Abwo n'ikindi nari nibagiwe, urabona ko busanzwe ibintu byo by'imisoro y'ubutaka byarahindutse aho gura ikibanza ukishyura kabiri n'igice. By'umusoro wa Rwanda Revenue ibyo byose ni company to be handling nova ko uyu munsi cy'umuntu asabwa no kwishyura ayo mafaranga gusa umusoro mitasiyo byose byishyurwa na company so nuko uvuga ngo mwanafasha umuntu ushaka kwigurira bibanza bibiri dabani babantu bakundi bibanza binini mwamufasha nyine kuba yakungikanye ikibanza n'ikindi yego ushatse ushobora nko gufata ibibanza bine ufate nk'urugero nk'ahantu urabona ko ni ahantu heza cyane ubureba hirya ubushobora gufata ibibanza bine ugashyiramo wenda nka projet ya hoteli hano ni birometero bibiri gusa uva mu mujyi wa Nyamata hano abantu baba baza ari benshi so ubiguza ari bibanza bine dushobora kubihuza kikaba ikibanza kimwe cyangwa umwe kimwe kikakwandikwaho yes arya kuva hano ugera ku kibuga cy'indege nk'iminota ingahe uvuye hano deja uyu ni umuhanda principal bagiye gushyiramo kaburimbo ugenda ku kibuga cy'indege so uvuye hano ugera ku kikuru ya poti ni imodoka ni minota 7 uyu muhanda uyu nguyu ndeba aha ngaha niwe ugana ku kibuga cy'indege yego niwe principal uyu muhanda ugenda ku kibuga cy'indege ni nawe uva ku karere ni uva ku karere uyu nguyu bara upimye urimo kaburimbo ride nko mu mwaka uzaza bizaba byarangiye yego nagiye mbona ahubwo harimo n'ibyapa abana ni ukuvuga ngo kaburimbo anytime anytime ntabwo ari anytime ahubwo n'ejo bundi ya
ni ukuvuga ngo mwabantu mwe mudukurikira 5-5 ibi bibanza nanjye nabigezeho ndumirwa ako subundi n'ukubera iki mwe mugurisha ku giciro kiri hasi kandi tuzi ko ibanza bikunze kuba bihenze nibyo nakubwiraga nanjye nk'umukozi w'iyi company buri munsi mba numva ndi proud yo kufata nk'aya mashuri abona kimvura iri miragwa ariko n'ukugira ngo abanyarwanda cyangwa wa muntu ufite gahunda w'umujene adacikanwa n'aya makuru mu byukuri iki kibanza kuri miliyoni 2 niyo 250 ni make cyane already kaburimbo nijyamo hano ejo bundi umwaka utaha muri sama iki kibanza kizaba kigura miliyoni 5-6 undi mwaka nanone abantu bakagereranya hano uvuye hano duhagaze kugera mu mujyi wa Nyamata ni birometero 2 hari ya Nyamata neza ku karere ikibanza kiri kuri miliyoni 10 miliyoni 8 so ukibonye hano kuri miliyoni 2,250 ari naho hantu watura neza urabona view yaho buryo iteye imisozi ya Maranyundo ari urabona iriya estate yose ni Maranyundo so nibaza ko nta muntu kwiye gucikanwa n'aya mahirwe So ndagira ngo none nkwibarize akabazo k'amatsiko urabona n'imvura imiragwa tuve mu mvura tudakunda amafaranga cyane ndagira ngo maze ikibazo cy'amatsiko ya gahunda se mwari musanzwe mugira kuko najyaga mbona bimwe mu biganda twagiye dukora nawe ugenda uvuga ko hari na gahunda mujya mugira yuko umuntu yakwishyura make make ariko kugeza igihe yarangirijemo mugata muhereza ipapuro bya burundu by'ikibanza iyo gahunda nayo irahari hangaha ya gahunda irahari ariko iriya gahunda ntijya muri promotion nubwo ko umuntu ushaka kwishyura ikibanza muri installment na amadolari 2,500 tukamuha installment plan ya mezane ariko ushaka kwishyura cash 1,800 agatwara ikibanza so wa muntu rero ukeneye installment ni 2,500 akishyura mu mezane cyangwa se 6 igice cy'umwaka nta kibazo Marsha tugerageze tuzengurutse abantu hano ho gatoya kugira ngo bashe kuba bahabona urumva kugenda umuntu gusa ahagaza ahantu hamwe utabazengurukije ngo bahebe hariho hari giye bavuga ngo ni hari haskam nibiki byose ndagira ngo wenda ugere unadusobanurira aka gasozi ndimo ndareba keza cyane hanga umusozi tureba hariya uriya ni Maranyundo nuva ko isite igarukira uyu niwe muhanda wa mbere wa site ibibanza ni bibiri hejuru nuva ko urimo hariya nkari urebe igiti cy'umwembe ubu kontrola neza iyi zone hanyuma uyu musozi ni Maranyundo nkuko nabivuze kandi Maranyundo nyine ni hano ni muri Nyamata hari ureba ari amakadastre ni muri Nyamata ni mu murenge wa Nyamata ni ukuvuga ko ugiye guhaha Nyamata mu mujyi utaha hano n'amaguru ukoresha iminota 15 uvuye muri gare imodoka bus ikugeje muri gare ya Nyamata ugahitamo kuza hano n'amaguru iminota 2,15 uba wahageze ikindi nani ka moto ni nk'amafaranga nka 300 ku ka moto moto 300 ntikigena ni 400 magarane nanone urareba nkiranzu ya cadastre iri hariya hano haruguru nuko duhafite iri shyamba riri hano ariko ubundi na hano hejuru uyu musozi wose uratuwe harimo ama cadastre na hano hatuwe cyane impamvu iyi site twayirizavinze bwari mu buryo bwo kuvuga ngo ubwo noneho igishushanyo mbonera cya Bugesera kigiye kujya hanze abantu bagura ubutaka kugira ngo umwaka utaha batangire bubake ya nicyo mvuga rero umuntu ushobora kugura ikibanza hariya cya miliyoni 15 mu birometero 2 na hano kuri miliyoni 2,250 nanone hano hari view yihariye ahubwo nanone hari ikintu nibagiye kuvuga ku muntu w'umushoramari umuntu ufite cash ziwe nka miliyoni 80 aramutse aje hano akaguramo ibibanza 4 agakubitamo aga hotel keza kitegeye imisozi gafite no view agashyiramo amacumbi abantu bose bazajya bava ku kibuga cy'indege bazamukamo hano kuryama yabari gukorera amafaranga menshi cyane asante sana marsha urakoze cyane so abadukurikira rero tugiye kugerageza ibishoboka byose tubwira abakameramani bakurure hano hose urumva ntago nkomeza kugenda genda inda yange nini cyane so babwira ko nyine ku bindi bisobanuro ni 6670 nimero yitishyurwa cyangwa se 0783 93 93 93 iyo nimero iri kuri WhatsApp cyangwa se kuri social media zose ni Marshalio Estate nyibisanzwe Instagram buriya no hasi muri comment ushobora kwandika wenda wabuze izo contact turanazishyira mu kiganiro indani kugira ngo babibone ariko by'umwihariko abajene mw'abantu mwe ibibanza bagiye babitugurana nanjye hano namaze gufatamo kimwe na Eduse yaguzemo ikibanza Eduse w'umuhanzi n'umuhanzi ndamuzi softman abastari benshi hano ubundi site mu byukuri izina ryayo twayise celebrity estate ni estate y'abajene birwanaho aha hose nibo bagomba kubaka so nibyo navugaga abajene mwagiye mubona ibibanza byarahenze ariko kuri miliyoni zawe 2,250 nubundi iPhone 15 Pro Max irimo iragura hafi miliyoni 2 n'igice wahitamo rero kuza hano n'agatike n'iki ukigurira ikibanza amadolari 1,800 n'amafaranga make cyane yeah Asante sana ngira ngo nkuko mwabyumvishe umukozi wa Marshall Real Estate na waratubwiye ko nimero zabo ziraza kubaza kuba zirimo hano hari ukuntu abantu akunda kumamagara ngo se ngo ko twababuze ko no kuri Marshall icyo kibazo mwagikemuye mute iki kibazo twaragikemuye no kuvuga ko hari uburyo umuntu uri nko muri diaspora
abona nimero ya WhatsApp ubo bafite saa sita z'amanywa agahamagara mu Rwanda saa munani z'ijoro akagira ngo turi ku masaha amwe. Uburyo rero icyo kibazo twagikemuye twashyizeho abantu bashinzwe kwitaba calls b'amanywa n'aba nijoro. Ntabwo turi bumutegeke ngo hoya ngo uzajye uduhamagara ku manywa umukiriya ni umwami, ahubwo uburyo twabikemuyemo hariho na team ishinzwe kwitaba call za nijoro. Hari n'abantu bakorera mu Rwanda by the way ariko babona umwanya nijoro bavuye mu kazi atari bubwire boss ngo ngiye guhamagara umuntu ngo uraho ikibanza. So abo bantu twabahaye amahirwe ko call muri Marshall yo estate twashyizeho abantu bagomba kuzajya bitaba call z'amanywa ni za nijoro. Asante sana ngira ngo mwabyumvishe cyane cyane rero ba bantu bakunze kuvuga ngo nta transport ufite yangiza mu bugesera kugira ngo njye gusura ibibanza. Marshall Real Estate njye mabanze kumbwira ko ngo bafite uburyo bakugeza hano bo transport ibi nabyo tubisubize ni kuvuga ko umuntu ushaka kuza gusura buno butaka uri muri Kigali niba ari Kigali y'umujyi niba ari he uraduhamagara duhane gahunda tukubwira ibiciro urebe site map uko ibibanza bigiye bimeze nimero hanyuma numara gukonfirminga kuza gusura site hari imodoka z'akazi zishinzwe kugufata aho uri mu mujyi wa Kigali imodoka ikakugeza ku bibanza. Nanone ntabwo usura ntabwo umuntu ugura ariwe waza gusura gusa nawe urebye iki kiganiro ushobora kuba ufite abavandimwe bari mu gihugu cyangwa batari mu gihugu ukaba ushobora kubenteresa nawe dushobora kuza kugufata utaje kugura ahubwo tuje kukwereka kugira ngo uhagere live ubarebere neza uko ibintu byifashe hanyuma bishyure barangije kureba no kuri sa complain izinda abantu bagiye bagira muri Marshall yo estate ngo ibyangombwa by'ubutaka biratinda ibi bintu abantu babe babyumva mu buryo bwumvikana ubundi ibyangombwa muri iminsi yo hakozwe mutation ntabwo bishobora kurenga iminsi 7 ariko nkuko iyo dukata site haba hari umwanya nibura twihawe iminsi 20 kugira ngo ibibanza tube tumaze gukora subdivision na buri wese twamenye icyo yafashe hanyuma iyo site imaze kuba sold out duhita tugenda muri subdivision tugakora ibyangombwa tugakorera abantu mutation ariko iyo tuguhaye iminsi 15 hakarengaho iminsi 2 nta gihambaye kirimo kandi nanone mu buryo bwa refund nuvuga ko umuntu aramutse aguza ikibanza nyuma akaza kubona serivisi zitameze neza ntabwo tuguhatira kugura iyo ubona bitameze neza amafaranga uhita uyasubirana ako kanya kubera ko uyu munsi ikibanza niba kiri kuri miliyoni 2,250,000 next week bizaba ari miliyoni 2,500,000. So twebwe nta gihombo kirimo kuko ikintu twaguhaye ni deal turabizi ko ari ikintu cy'agaciro niyo mpamvu ubugomba kwihangana kugira ngo cyakintu washatse wahisemo kuza kugura tugukorere handover cyangwa tuguhe deed plan cyangombwa cy'ubutaka kijye mu mazina yawe. Asante sana rero kuba gudukurikira kuri Kasuku Media TV turakora ibishoboka byose abakameramani bacu bagende bashyiramo twatuntu nyine dutuma hano hano muhabonaho neza hose cyane mu buryo bwiza twongera kubabwira ko Marshall Real Estate hano mu gihugu nibo ba mbere mu gutanga ikitwa ibibanza ndabeshyara ntabwo beshya buri ibintu bigaragarira ku mibare no ku makuru no mu buhamya abantu benshi bakunze kubikurikirana babona uko bigenda ari nayo mpamvu dukomeza no kubwira nabandi kuza ushobora no kumva iki kibanza kiri kuri miliyoni 2,250,000 ufite miliyoni imwe wihagarara kuduhamagara hari nibindi bya miliyoni imwe bihari dushobora gukatiraho akantu hari ariko nawe ugatura mbere na mbere icyo Marshall Real Estate intego ifite no gutuza neza abanyarwanda arabafite ubushobozi buri hejuru ari nabafite ubushobozi buri mu bose tugomba gutura kandi tugatura mu Rwanda rwiza murakoze cyane.